Entertainment bahita bakanyoherereza iyi filime, aba ariwe uzayisobanura kuko uzi ibintu byinshi, uzi n'ubwenge. Bari abana bandi bari aho barasamye, birirwa banakuvuga nabi, kandi kumvuga neza byarabananiye, ko mfite ibintu byinshi mwakamvuze by'ubwenge. Yeah. Arafa yaka dutangire filime, ntago tinda, zamura volume sha. Uraho urasamye nawe. Fox Star Studio, Fox Star Studios, bimeze bitabona bagateguye. Rock Entertainment guriza amajwi n'amashusho, ndetse iri jwi uri kumva ni irya Kimomo, ni irya Kibaruma. Nuko dutangiye filime yacu. Yeah. Wowe ukurikire filime witonze. Vinod Chopra Films, ndetse nsigaye ndi n'akagarara, ndetse n'igihe waba utanyumva muzasigara munganira tu. Niyo waba ntakiri ino, muzasigara munganira. Raji Kumari Hirani Films. Abantu sasa hari abantu b'ubwenge maze bazi ubwenge, bareba filime z'ubwenge, baza bareba twabagejeho filime. Jya umenya ko Babu aba yabigizeho uruhare, bakise Sanju ndetse na Gabi ababifitemo uruhare wo mu Kiyovu, Arafati Kaboyi simwibagirwe. Filime bayise Sanju. Bose ni abantu baba bakoze akazi bashinzwe, na Fideli Bisengimana, bose ni abantu bakora akazi kugira ngo filime zibagereho. Njye मेरे लिए बड़ा खुशी का दिन है। Ni umunsi w'ibyishimo kuri njye, autobiography bitewe n'uko bagiye kunyandikaho आप igitabo nyine cy'ibyandanze. Sasa no dutangiye tubwira ati bagiye kunyandikaho igitabo kivuga ku buzima bwandanze, niyo mpamvu yari umunsi wanjye w'ibyishimo. Urabona hari ukuntu bandika nyine autobiography, bavuga ku gitabo cyaranze wenda umuyobozi runaka, umuhanzi runaka, hari igitabo cy'ubuzima bwawe. Ati ni umunsi w'ibyishimo byanjye. सामने आ रही है। Icyo gitabo bagiye kukirekura. कहना कि बहुत ही miss Umugabo abantu benshi bakunze gushidikanyaho. असली Sanjay Dutt को जान Nimba mushaka kumenya Sanjay Dutt wa nyawe, पता पड़ी। musome iki gitabo kivuga ku buzima bwanjye. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Umugabo dutangiranye ni Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ngo ubuzima bwe Abahinde bukunze kubacanga bakamwibeshyaho, niyo mpamvu bagiye kutwereka ubuzima bwa Sanjay Dutt bumeze bute. Umugabo yaravuze ati musome igitabo cyanjye, nibwo muri buze kumenya Sanjay Dutt ndi muntu ki. मेरी है लेकिन लिखी है मेरे दोस्त DN Tripathi ने। Ati iyi nkuru yanditse muri iki gitabo yanditse n'inshuti yanjye ariyo bita Devu w'imasisi, niwe wanditse iki gitabo. Katorore. अध्याय एक। Chapitre ya mbere muri iki gitabo, Bapu ndetse na Sanju. बापू यानी Mahatma Gandhi. Bapu ameze nka Mahatma Gandhi. है Sanjay Sanjay we ni Sanjay Dutt. का ग्राफ काफी मिलता। Ati ndetse iyi ntambwe zanjye ndetse n'ubuzima bwacu bwanjye, ubuzima bwa Sanjay Dutt bwagiye busa nkaho buhurira n'ubuzima bwa Mahatma Gandhi. Sasa uyu mugabo wumve kwikina, umugabo yagiye yandikisha igitabo kivuga ku buzima bwe, ni Sanjay Dutt, mu Buhinde bamuzi nk'ikirara, ariko igitabo cye nyine batangiye mu inshuti ye ngo niyo yacyanditse yitwa Dev w'imasisi. Mu gitabo nyine bari kugenda bagaragaza ukuntu Sanjay Dutt, uburyo rwose urugendo rwe rw'ubuzima hari aho ruhuriye n'urwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ni umugabo w'intwari, w'umunyamahoro, wazaniye kwishyura ukizana, nyine yendaga kumera nka Nelson Mandela ariko wamurenzeho. He. Sasa Sanjay Dutt aririmba, bari kungiranya na Mahatma Gandhi, avayo. यार उफ Sandy कर दिया। Azakuntu ni Sanjay Dutt. Gusa uyu wakinnye mu ishusho ya Sanjay Dutt ni umwana wa Rishi Kapoor, bamwita Ranbir Kapoor. Ni umuhanga cyane uyu musore zakurino. लगा दी। ए मोहम्मद सुदामा। Muhammad! इधर आओ। Sudama, mwese muzakurino, bamwanditseho igitabo। जबरदस्त किताब लिखी है मेरे ऊपर। Dev yanyanditseho igitabo rwose। मौसी बैठो। Dusomere chapitre ya mbere. Mwese mwicare basome igitabo banyanditse. Uwanditse igitabo aza hano kugisoma। है बाबागिरी। Igitabo twakitse बाप Sage Ranju और बाबा। Bapu cyangwa se Sanjay Dutt। यानी महात्मा गांधी। Bapu ni nka Mahatma Gandhi। बाप यानी Sanju ariwe Sanjay Dutt। हम दोनों के लाइफ ग्राफ काफी मिलता जुलता। Ati ubuzima bwa Sanjay Dutt n'ubuzima bwa Mahatma Gandhi ni ubuzima bwendaga gusa nkaho bumeze kimwe, babayeho kimwe muri iyi si yabo। हम दोनों ने Ati bitewe n'uko Sanjay Dutt imyaka ye myinshi yagiye ayimara muri gereza. Sanjay Dutt rero ukina filime, ubuzima bwe yagiye bumara muri gereza igihe kinini. Ubuzima bwa Sanjay Dutt bumaze muri gereza, ndetse iki akaba ari ikintu ahuriyeho na Mahatma Gandhi, kuko n'ubuzima bwe bumaze muri gereza. Sasa wumva ikigoryi, mbega ni nk'uko abona ibandi ry'uyu munsi ryiba ryigize nabi riri kwigereranya, wenda tuvuge nka Nelson Mandela, kuko nawe yamaze igihe muri gereza, reka rivuga ati njye hari ibintu mpuriyeho na Nelson Mandela. Nelson Mandela yarafunzwe cyane, nanjye kandi narafunzwe cyane, urumva ko njye nawe tumeze kimwe. Sasa niko rwamashomampu entertainment bahita bakanyoherereza iyi filime, aba ariwe uzayisobanura kuko uzi ibintu byinshi, uzi n'ubwenge. Bari abana bandi bari aho barasamye, birirwa banakuvuga nabi, kandi kumvuga neza byarabananiye, ko mfite ibintu byinshi mwakamvuze by'ubwenge. Yeah. Arafa yaka dutangire filime, ntago tinda, zamura volume sha. Uraho urasamye nawe. Fox Star Studio, Fox Star Studios, bimeze bitabona abagateguye Rock Entertainment guriza amajwi n'amashusho, ndetse iri jwi uri kumva ni irya Kimomo, ni irya Kibaruma. Nuko dutangiye filime yacu. Yeah. Wowe ukurikire filime witonze. Vinod Chopra Films, ndetse nsigaye ndi n'akagarara, ndetse n'igihe waba utanyumva muzasigara munganira tu, niyo waba ntakiri ino muzasigara munganira. Raji Kumari Hirani Films. Abantu sasa hari abantu b'ubwenge maze bazi ubwenge, bareba filime z'ubwenge, baza bareba twogesheho filime, jya umenya ko Babu aba yabigizeho uruhare, bakise Sanju ndetse na Gabi ababifitemo uruhare wo mu Kiyovu, Arafati Kaboyi simwibagirwe. Filime bayise Sanju, bose ni abantu baba bakoze akazi bashinzwe, na Fideli Bisengimana, bose ni abantu bakora akazi kugira ngo filime zibagereho. Njye मेरे लिए बड़ा खुशी का दिन है। Ni umunsi w'ibyishimo kuri njye, autobiography. Bitewe n'uko bagiye kunyandikaho आप igitabo nyine cy'ibyandanze. Sasa no dutangiye tubwira ati bagiye kunyandikaho igitabo kivuga ku buzima bwandanze, niyo mpamvu yari umunsi wanjye w'ibyishimo. Urabona hari ukuntu bandika nyine autobiography, bavuga ku gitabo cyaranze wenda umuyobozi runaka, umuhanzi runaka, hari igitabo cy'ubuzima bwawe. Ati ni umunsi w'ibyishimo byanjye। सामने आ रही है। Icyo gitabo bagiye kukirekura। कहना कि बहुत ही miss Uwo mugabo abantu benshi bakunze gushidikanyaho। असली संजय दत्त को जान Nimba mushaka kumenya Sanjay Dutt wa nyawe, पड़ी। Musome iki gitabo kivuga ku buzima bwanjye. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Umugabo dutangiranye ni Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ngo ubuzima bwe Abahinde bukunze kubacanga bakamwibeshyaho, niyo mpamvu bagiye kutwereka ubuzima bwa Sanjay Dutt bumeze bute. Umugabo yaravuze ati: "Musome igitabo cyanjye, nibwo muri buze kumenya Sanjay Dutt ndi muntu ki." मेरी है, लेकिन लिखी है मेरे दोस्त DN Tripathi ने। Ati: "Iyi nkuru yanditse muri iki gitabo yanditse n'inshuti yanjye ariyo bita Devu w'imasisi, niwe wanditse iki gitabo." Katorore. अध्याय 1। Chapitre ya mbere muri iki gitabo, Bapu ndetse na Sanju. बापू यानी महात्मा गांधी। Bapu ameze nka Mahatma Gandhi. है संजय Sanjay we ni Sanjay Dutt. का ग्राफ काफी मिलता। Ati: "Ndetse iyi ntambwe zanjye ndetse n'ubuzima bwacu bwanjye, ubuzima bwa Sanjay Dutt bwagiye busa nkaho buhurira n'ubuzima bwa Mahatma Gandhi." Sasa uyu mugabo, wumve kwikina, umugabo yagiye yandikisha igitabo kivuga ku buzima bwe. Ni Sanjay Dutt, mu Buhinde bamuzi nk'ikirara, ariko igitabo cye nyine batangiye mu inshuti ye ngo niyo yacyanditse yitwa Dev w'imasisi. Mu gitabo nyine bari kugenda bagaragaza ukuntu Sanjay Dutt, uburyo rwose urugendo rwe rw'ubuzima hari aho ruhuriye n'urwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ni umugabo w'intwari, w'umunyamahoro, wazaniye kwishyura ukizana, nyine yendaga kumera nka Nelson Mandela ariko wamurenzeho. He. Sasa Sanjay Dutt aririmba, bari kungiranya na Mahatma Gandhi, avayo. सीटी कर दिया। Azakunura Sanjay Dutt. Gusa uyu wakinnye mu ishusho ya Sanjay Dutt ni umwana wa Rishi Kapoor, bamwita Ranbir Kapoor, ni umuhanga cyane uyu musore zakurino. लगा दी। ए मोहम्मद, सुदामा। Muhammad, इधर आओ। Sudama, mwese muzakurino, bamwanditseho igitabo. जबरदस्त किताब लिखी है मेरे ऊपर। Devu yanyanditseho igitabo rwose. मौसी, बैठो। Dusomere chapitre ya mbere, mwese mwicare basome igitabo banyanditse. Uwanditse igitabo aza hano kugisoma. है बाबागिरी। Igitabo twakitse बाप Sage Ranju और बाबा। Bapu cyangwa se Sanjay Dutt. यानी महात्मा गांधी। Bapu ni nka Mahatma Gandhi. बाप यानी Sanju ariwe Sanjay Dutt. हम दोनों के लाइफ ग्राफ काफी मिलता जुलता। Ati: "Ubuzima bwa Sanjay Dutt n'ubuzima bwa Mahatma Gandhi ni ubuzima bwendaga gusa nkaho bumeze kimwe, babayeho kimwe muri iyi si yabo." हम दोनों ने Ati: "Bitewe n'uko Sanjay Dutt imyaka ye myinshi yagiye ayimara muri gereza." Sanjay Dutt rero ukina filime, ubuzima bwe yagiye bumara muri gereza igihe kinini. Ubuzima bwa Sanjay Dutt yabumaze muri gereza, ndetse iki akaba ari ikintu ahuriyeho na Mahatma Gandhi, kuko n'ubuzima bwe bumaze muri gereza. Sasa wumva ikigoryi, mbega ni nk'uko abona ibandi ry'uyu munsi ryiba ryigize nabi riri kwigereranya, wenda tuvuge nka Nelson Mandela, kuko nawe yamaze igihe muri gereza, ariko yarivuga ati: "Njye hari ibintu mpuriyeho na Nelson Mandela. Nelson Mandela yarafunzwe cyane, nanjye kandi narafunzwe cyane, urumva ko njye nawe tumeze kimwe." Sasa niko rwamashomampu entertainment bahita bakanyoherereza iyi filime, aba ariwe uzayisobanura kuko uzi ibintu byinshi, uzi n'ubwenge. Bari abana bandi bari aho barasamye, birirwa banakuvuga nabi, kandi kumvuga neza byarabananiye, ko mfite ibintu byinshi mwakamvuze by'ubwenge. Yeah. Arafa yaka dutangire filime, ntago tinda, zamura volume sha, uraho urasamye nawe. Fox Star Studio, Fox Star Studios, bimeze bitabona bagateguye Rock Entertainment guriza amajwi n'amashusho, ndetse iri jwi uri kumva ni irya Kimomo, ni irya Kibaruma. Nuko dutangiye filime yacu. Yeah. Wowe ukurikire filime witonze. Vinod Chopra Films, ndetse nsigaye ndi n'akagarara, ndetse n'igihe waba utanyumva muzansigara munganira tu, niyo waba ntakiri ino. Muzasigara munganira. Raji Kumari Hirani Films. Abantu sasa hari abantu b'ubwenge, mbanzi bazi ubwenge, bareba filime z'ubwenge, baza bareba mbona twogejeho filime. Jya umenya ko Babu aba yabigizeho uruhare, bakise Sanju ndetse na Gabi ababifitemo uruhare wo mu Kiyovu, Arafati Kaboyi simwibagirwe. Filime bayise Sanju. Bose ni abantu baba bakoze akazi bashinzwe, na Fideli Bisengimana, bose ni abantu bakora akazi kugira ngo filime zibagereho. Njye मेरे लिए बड़ा खुशी का दिन है। Ni umunsi w'ibyishimo kuri njye, autobiography bitewe n'uko bagiye kunyandikaho आप igitabo nyine cy'ibyandanze. Sasa no dutangiye tubwira ati bagiye kunyandikaho igitabo kivuga ku buzima bwandanze, niyo mpamvu yari umunsi wanjye w'ibyishimo. Urabona hari ukuntu bandika nyine autobiography, bavuga ku gitabo cyaranze wenda umuyobozi runaka, umuhanzi runaka, hari igitabo cy'ubuzima bwawe. Ati ni umunsi w'ibyishimo byanjye. सामने आ रही है। Icyo gitabo bagiye kukirekura. कहना कि बहुत ही miss Uwo mugabo abantu benshi bakunze gushidikanyaho. असली Sanjay Dutt को जान Nimba mushaka kumenya Sanjay Dutt wa nyawe, पता पड़ी। musome iki gitabo kivuga ku buzima bwanjye. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Umugabo dutangiranye ni Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ngo ubuzima bwe Abahinde bukunze kubacanga bakamwibeshyaho, niyo mpamvu bagiye kutwereka ubuzima bwa Sanjay Dutt bumeze bute. Umugabo yaravuze ati musome igitabo cyanjye, nibwo muri buze kumenya Sanjay Dutt ndi muntu ki. मेरी है लेकिन लिखी है मेरे दोस्त DN Tripathi ने। Ati iyi nkuru yanditse muri iki gitabo yanditse n'inshuti yanjye ariyo bita Devu w'Imasisi, niwe wanditse iki gitabo. Katorore. अध्याय एक। Chapitre ya mbere muri iki gitabo, Bapu ndetse na Sanju. बापू यानी Mahatma Gandhi. Bapu ameze nka Mahatma Gandhi. है Sanjay Sanjay we ni Sanjay Dutt. का ग्राफ काफी मिलता। Ati ndetse iyi ntambwe zanjye ndetse n'ubuzima bwacu bwanjye, ubuzima bwa Sanjay Dutt bwagiye busa nkaho buhurira n'ubuzima bwa Mahatma Gandhi. Sasa uyu mugabo wumve kwikina, umugabo yagiye yandikisha igitabo kivuga ku buzima bwe, ni Sanjay Dutt, mu Buhinde bamuzi nk'ikirara, ariko igitabo cye nyine batangiye mu inshuti ye ngo niyo yacyanditse yitwa Dev w'Imasisi. Mu gitabo nyine bari kugenda bagaragaza ukuntu Sanjay Dutt, uburyo rwose urugendo rwe rw'ubuzima hari aho ruhuriye n'urwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ni umugabo w'intwari, w'umunyamahoro, wazaniye kwishyura ukizana nyine, yenda yakumera nka Nelson Mandela ariko wamurenzeho. He. Sasa Sanjay Dutt aririmba bari kungiranya na Mahatma Gandhi avayo. Sandy कर दिया। Azakunura Sanjay Dutt. Gusa uyu wakinnye mu ishusho ya Sanjay Dutt ni umwana wa Rishi Kapoor, bamwita Ranbir Kapoor, ni umuhanga cyane uyu musore zakurino. लगा दी। ए मोहम्मद सुदामा। Muhammad, इधर आओ। Sudama, mwese muzakurino bamwanditseho igitabo. जबरदस्त किताब लिखी है मेरे ऊपर। Devu yanyanditseho igitabo rwose. मौसी बैठो। Dusomere chapitre ya mbere, mwese mwicare basome igitabo banyanditse. Uwanditse igitabo aza hano kugisoma. है बाबागिरी। Igitabo twakitse बाप Sage Ranju और बाबा। Bapu cyangwa se Sanjay Dutt. यानी Mahatma Gandhi. Bapu ni nka Mahatma Gandhi. बाप यानी Sanju ariwe Sanjay Dutt. हम दोनों के life graph काफी मिलता जुलता। Ati ubuzima bwa Sanjay Dutt n'ubuzima bwa Mahatma Gandhi ni ubuzima bwendaga gusa nkaho bumeze kimwe, babayeho kimwe muri iyi si yabo. हम दोनों ने Ati bitewe n'uko Sanjay Dutt imyaka ye myinshi yagiye ayimara muri gereza. Sanjay Dutt rero ukina filime, ubuzima bwe yagiye bumara muri gereza igihe kinini. Ubuzima bwa Sanjay Dutt bumaze muri gereza. Ndetse iki akaba ari ikintu ahuriyeho na Mahatma Gandhi, kuko n'ubuzima bwe bumaze muri gereza. Sasa wumva ikigoryi, mbega ni nk'uko abona ibandi ry'uyu munsi ryiba ryigize nabi, riri kwigereranya, wenda tuvuge nka Nelson Mandela, kuko nawe yamaze igihe muri gereza, rikaba rivuga ati: "Njye hari ibintu mpuriyeho na Nelson Mandela. Nelson Mandela yarafunzwe cyane, nanjye kandi narafunzwe cyane. Urumva ko njye nawe tumeze kimwe." Sasa niko Rwamashomampu.